kugeza uyu munsi tumaze kugira umubare w'abantu barenga 700 700 yes abasore bari kwiyandikisha ariko none bigaterwa nuko twasobanuye igikorwa cya Mr Rwanda nabo tujye kugaragaza like ubwiza bw'abasore biragoye kubujyana action turashaka bya bintu abanyarwanda afite kandi kuko aho Rwanda rugeze na n'imbaraga leta yashizemo bira bintu twavuze ariye abanyarwanda barabyujuje selection zafata abantu bangahe selection bizatera mu byiciro gahunda yenda gukurikira vuba hangaha tugiye kurama ni Mr Rwanda Mwiriwe mwese amakuru turashima imana ibindi ni bisanzwe bya Kigali nta kibazo na gito urebye nta kibazo na gito like you ukabona bira running yego dushima imana twese okay ubwo turi kumwe na Inosa yes Mugisha okay hamwe na Giselle Murerwa muturutse muri nimwe muri gutegura irushanwa rya Mr Rwanda exactly Train diri hano hanze. Ngomba gutradinga like what navuga ko ni ibintu bishasha. Ni ibintu bishasha abantu benshi bari baza se like ko tubona Miss Rwanda berekana ubwiza ese ni irihe tandukaniro. Okay. Ni ibintu tuje kubamara amara amatsiko w'ikiganiro twakinjiyemo ni ibintu mwateguye ubundi mbere yuko tunabyinjiramo ubundi muri mu bari gutegura ubundi Mr Rwanda gutegurwa na bande post zanyu ni izihe kugira ngo n'umuntu udukurikira naze kumenya ko ibyo muri kumubwira nyine muri ba nyirabyo so irushanwa ryo gutegurwa na company yitwa Imanzi limited so yewe mu bonanga shinzwe communication cyangwa umuvugizi mu buryo abanyarwanda bamenyereye mugenzi wanjye nawe yakwivuga cyane nubwo ubwo aratubwira n'uburyo yinjiye muri Mr Rwanda ariko rero ni umukobwa okay nanjye nk'uko bisanzwe nyine nanjye ndimo mu bantu bari gutegura irushanwa so kongera ari byinshi ndi umunyamabanga ndi umubitsi ndi byose umubitsi amabanga n'amafaranga iposite niyo yo umuntu yakugira inshuti cyane kwicara kwegere urumva abantu bari muri Mr Rwanda umuntu wabikiye amabanga wamwegereye neza nyuma yaho unshake innocent idea yaje gutekereza umugani kuri Mr Rwanda twari tumaze tubona Mr Rwanda icyo anifara kuba jenude muri rusange n'ishusho ahandi bisanzwe biba so bisanzwe biba kandi nanone bishamije no ku muco w'abanyarwanda so hari ibyakorwaga muco w'abanyarwanda kubera intore cyangwa umusore ubereye u Rwanda niyo mpamvu bashyizeho na leta yashyizeho itorero so itorero ni ikintu cya rusange ariko burya muri ziriya ntore hagomba kubamo n'abandi b'intoranwa bashobora kuba basavira igihugu mu kukirinda mu gusavira mu buryo bwo gufasha abaturage so ahandi biraba rero ariko aho uko biba mu bindi bihugu bashyira ku muco wabo so natwe turavuga tuti se ko haba Miss Rwanda igamije kuzamura umwana w'umukobwa no kumushyira ku ruhando mpuzamahanga no kuba bagaragaza uruhare rwe mu kubaka igihugu so turavuga tuti ese umwana w'umuhungu we yego nazumva ko biriya bihagije akumva ko nimba yaciye mu itorero biriya bihagije natwe turavuga tuti reka dukore ikizagaragaza umwana w'umuhungu iterambere ry'igihugu yego ariko nanone abantu bakunze kwibaza se ko Miss Rwanda ari irushanwa ry'ubwiza ese mu basore ku basore bimeze bite twebwe rero tugira abasore babyumva yes ubwiza bw'umusore burya ntabwo bugaragariye inyuma cyangwa n'uko yambara mu muco wacu w'abanyarwanda ubwiza bw'umusore bugaragarira uko yitwara titre afite mu mutwe ndavuga ubwenge uko atekereza na savu bisa nk'igihugu ibyo bintu nibyo biranga umusore w'umunyarwanda yego kuba ari ni no mpamvu twashyizeho sloga zacu ziri mu rurimi rw'amahanga ariko turi buze gushyira mu kinyarwanda brain yego our culture na brave there's no beauty okay handsomeness niho bita niko konyine kavuyemo ngo bisihure na Miss Rwanda n'usundi umusore abaye mwiza byatwariye ubwiza bw'umusore rero ubwo bubonwa bufite
indi contest abakobwa mwe mubibonamo ariko muri general like cyangwa navuga muri rusange mu muco wa Rwanda na bintu biranga umusore mwiza nta musore mwiza yes ukwenda mu muco ushakwa ati umukobwa mwiza like asate nk'igisabo ibyo ngibyo twavuga ariko ako nano biravuga umusore ni mwiza ni muremure arashinguye wowe rero jagoga yagaragaye aje mu mihigo yes mu mihigo nibyo bintu byarekaga so mu muco niyo mpamvu natwe tubezinze cyane ku muco kugira ngo bidufashe gutoranya wa musore umuco se ko umusore mwiza se ubwo agomba kuba afite umuco bwoko ki agomba kuba afite umuco gute ashingiye ku muco w'abanyarwanda nyine ese niye service agiye guha igihugu ni ikihe kintu tuzabangura uriya musore bitumutora bite wenda n'imishinga bazatugeza kuko nabyo mu buryo tuzagenda gutora abasore ubwo ni mu bwenge hakagaragara brave ese uyu muntu mu kinyarwanda sinzi ukuntu nabyita nimba ari ubwiranduza cumu sinzi ukuntu nabyita ariko sese n'umuntu w'umurava hari cyangwa umurava umuntu afite umurava nabyo bizagaragara muri bootcamp kuko nabyo buri bintu birebwa so haze umuco culture ese yako umunyarwanda twese turi abanyarwanda ariko tugira logo yacu tugira ka kandi na twonere no muri gahunda za politiki y'igihugu cyacu ubudasa ese afite igishya umuhungu ko ashobora kuba adasanzwe umuhungu rero umusore wose w'abanyarwanda bagaragara bambara neza dufite abasore beza bafite uburyo bagaragara ariko si biriya bintu iki kigisha inyuma ibyo tuzi bya kera byo mu muco w'abanyarwanda ko harimo ko abasore babagara abantu nyine bafite izo mbaraga bari buze gukora ibyo bikorwa bivuze ko n'ibyo bizagendera muzagerana no ku mbaraga z'abasore barimo aho ariko ikintu wakongeraho kuri izo mbaraga urumva agomba ni ya bravery bugaruka na yego uwa murava za mbaraga arazikoresha nyine ok ku buryo hari ibihugu hanjye noneho ndimo ndabyumva neza se no guterura ibi bidoro guterura izo mbaraga rero nimba zifite ko ziganagaragara ziratanga uwuhe musaruro ku banyarwanda muri rusange ibyo ngibyo rero nibyo bibite bizana ku kibazo kibaza ngo service uwo mister mushaka uwo musore mushaka service agomba guha igihugu ni service bwoko ki ni icyo agomba gutanga exactly icyo kintu rero nano ndabyo navuze ko bagomba kuzapresenting imishinga yabo ya mishinga yabo tukareba si umushinga ufitiye iyo nyungu y'abanyarwanda muri rusange ariko akiyongera kandi kantu ko muri training zacu cyangwa bootcamp ntabwo wazajya muri hotel yego ngo bagende barye bafate regime bajye muri gym hasiyongera akantu ko gufata training zizatangwa n'inzego zishinzwe gutraininga intore hanazemo n'inzego z'umutekano uyu munsi kuba approaching kugira ngo bazatraininge bariya bantu igihe runaka yakenewe akaba yajyayo akaba uwa mbere akaba yaje ku rugamba agomba guhagararira igihugu ahantu hose ni ukuvuga ngo ishusho mugiye gutanga Mr. Rwanda agomba no kuzaba umuntu uri tayari kujya ku rugamba ubu abasore batari tayari abandi banenga neza hano uwa kandi uvuga ati ngiye gutabara nawe ni nk'imihigo ese ugomba kuba ari imishinga w'umugani ishingiye ku kigo guteza imbere igihugu n'abanyarwanda nawe bwite si ukuvuga ngo uriya mushinga nawukora hari azaba ari gukora umuhigo kuvuga ngo dufatire ku bintu bihari abantu badukurikiye ntituze kuba confusing ariko ushobora no kutwandikira ibyo aba bantu barimo baratubwira wowe urabyumva turatekereza iki kuri Mr. Rwanda ushobora kutwandikira kuri iyo nimero iri kuri screen yawe nari ndimo ndavuga nti ntituze gukonfizinga abantu badukurikiye hari imishinga tujye tubona tuza kwifashisha kuri Miss Rwanda kuko ni irushanwa rimaze iminsi rihari dushobora kwireferaho hari imishinga tubona nakavuga ati njyewe nzarwanya imirire mibi njyewe nzakora gutya njyewe nzakora gutya nkuvuga ngo abahungu barimo abasore barimo bariyandikisha muri rino rushanwa baremerewe gutekereza mu buryo buri wide nawe akaba yazana umushinga uwo ari wo wose of course kuko agomba gusavinga igihugu mu bibazo bicyugarije mu mihigo agomba kugira nk'umusore nyine ko kubera u Rwanda abavuga ngo u Rwanda ruva kuko uyu munsi nta ntambara ihari nk'uko wenda abami bake bavuga tugamije kwagura uyu munsi rero nta ntambara zihari intambara z'amasasu nk'uko leta yacu y'ubumwe ibivuga intambara z'amasasu ahubwo hari intambara z'iterambere n'ibibazo byugarije igihugu ibyo ngibyo rero nibyo azaza aje guhangana nabyo aribyo atagetinze kubireba rero n'uburyo yapanze umushinga we uzangana na biriya bibazo uburyo akanama nkemurampaka azaba gashinzwe kureba twaganirije cyane inosa ariko nko mu bunyamabanga
ari gutegura urushanwa ubundi mwebwe murifuza umusore umeze ute umusore kugera n'ubwo wenda n'abadukurikira batugana no kwiyandikisha bikiri gukomeza cyangwa se n'ibindi birebana n'urushanwa muri rusange mwe murifuza umusore wazaza ameze ate a part ibyo byose ibyo ubwo kuba afite umuco kuba afite umurava kuba afite ubwenge ibyo nibyo nyine mugenderaho ariko se mu bindi biri hari inyuma mu nyawaga mufite cyo mwihari ku muntu yamenya nibihe tegereje uyu musore so ikintu navuga kuri ibyo ngibyo kuri umusore tuvuye kuri apari ibyo byose tugenderaho sibyo ko nari buge byose n'ubundi nibyo biri bushyireho umusore nk'ibisanzwe abasore bari hanze ngo bavuze ni benshi cyane so nkanye w'umunyamabanga umuntu nge nakwifuza ko yagira ni kiri ni wa wundi uzahagarira igihugu kuko urumva nk'abantu ubu habaho bya zindego za bira bya misti no mister East Africa urumva so umuntu nanye iki wa muntu kinashaka ni wa muntu wajya kuri iyo amarushanwa akahagara kandi akabasha kuba yatambuka gitora hagarira igihugu cyacu yego so njye niwe muntu nakwifuza ibindi bintu biri hanze aho ngaho ni bya bindi still biri buze kunganira byo turi bugendera umuntu uri kukubona hano cyangwa se uri kubona Jezeri undi wowe kukuvuga utereka mfasha abo basaza banjye nanjye njyemo hariya byaje gute ntabwo wumvaga ko ari ibintu bigenewe abahungu gusa ufata umwanzuro wo kubijyamo nawe uri umukobwa byari ibintu byoroshye urabizi ko ubungubu ni gender balance so ubungubu nta bintu bigenewe umukobwa nta bigenewe umuhungu so ibintu byose biratureba yego kandi nkumva ikintu cyateza imbere igihugu cyanjye nshaka ngomba kuba ndi uwa mbere ubu rero mise nibaza nti ibi bintu bigisohoka bya Mr Rwanda haje ikintu gisa nkaho cyo kuvuga ati ngenda nabyibuka mbona ifoto bwa mbere mbona inkuru ya Mr Rwanda nabibonye kuri ugiye.com mugenzi wanjye ukora yo wabanditse inkuru aramuvugisha nanjye nshayarenga amakuru mu by'ukuri nk'ibiro bivugwa ku bwanyu nimwabonaga ko ari nk'ikintu kidasanzwe abantu nibabanje kubifata bamugana nti ko kubeshya cyangwa igihe bubakira aho ngaho gutyo gusa urabyumva nk'ikintu kiba kije bwa mbere kamikora kiyegereza nk'ikintu kiba kije bwa mbere nk'igikorwa kiba kije bwa mbere ni ikintu abantu batabasha kuba bakumva ako kanya yego of course ni ibintu bibamo confused ariko nk'ibyo ngibyo turavuga ati reka du keep going komeza tugende kuko abo bantu bari kumva ko batabyumva ni ibintu bibaho kuko ni ibintu nta kintu ku isi kibaho kitabasha kuba cyajya hanze ngo gishoboke so turavuga ati ibi nabyo byashoboka biragoye ko abantu babyumva ariko bazabyumva kandi ni ibintu bigomba kuba biriho turavuga ati kuba batabyumva tuzabibumvisha kuko ni ibintu bigomba gukorwa tugateza imbere umwana w'umuhungu nawe akumva ko ariho ntagahejwe nk'indi project yose ntekereza ko mwagize igihe gihagije cyo kubyigaho no kubitegura uyu mushinga wari umaze igihe kingana iki kugira ngo twumve yuko dufasha abantu badukurikiye kumva ko ni ibintu byateguwe neza si rushanwa ribaye uyu mwaka ngo ejo tuzaribure umwaka utaha tuzibaze ngo Mr Rwanda yagiye hehe kuko hari abandi benshi bagiye bagerageza kubitegura ariko ntibyabakundira ntibagira iyo persistance mwabiteguye igihe kingana iki ntabwo ari ibintu twabyutse mu gitondo ngo tubyuke turabikoze kuko si ni proje nini cyane it's a big project so ni ibintu twafashe ibihura n'umwaka turavuga ati ni ikintu ngiye kubaho rimwe cyo ntabwo ari ikintu twabasha kuba twabanywe turabyutse turagikoze dufite kucyoroganiza kikamera neza cyagira hanze kikaba ari project iri powerful ni ibintu bihwaye n'umwaka twafashe nk'umwaka kugira ngo dutegure icyo gikorwa kugira ngo abantu batazavuga ati barabyutse barayibuze kuko byadufashe umwaka ni nako tuzakomeza tugakora cyane ni ukuvuga ngo uko turi kubona iya 2022 na 2023 kugeza n'ikindi gihe kugeza imana igeza ya kuko abasore bazaguma bavuka n'igihugu kiragihari bite rero gahunda yanyu iteye ite tuyinjiremo noneho nyirizina Mr Rwanda izatangira ryari selection ziteye zite muduhe ishusho mu by'ukuri kugeza ubu igikorwa kiriho kiri no gukomeza kigenda cyanadutunguye cyane burya nanone ngaruke kuri cya kibazo wabajije cyo gutegura irushanwa burya gutegura ikintu gisa nkaho kigiye kuba ku nshuro ya mbere biragorana bisaba na ya brief twahoze tuvuga gushyiramo courage haba ari negative side na positive side so twaribazaga se ko mu banyarwanda uko tubaza n'abasore b'abanyarwanda ibi bintu bazabyitabira kugeza uyu munsi tumaze kugira umubare w'abantu barenga 700 700 yes abasore bari kwiyandikisha ariko nanone bigaterwa n'uko twasobanuye igikorwa cya Mr Rwanda ntabwo tugiye kugaragaza ubwiza bw'abasore biragoye kubucaca action
turashaka bya bintu abanyarwanda afite kandi kuko aho Rwanda rugeze na n'imbaraga ritashizemo bira bintu twavuze ariye abanyarwanda barabyujuje selection zafata abantu bangahe selection bizatera mu byiciro gahunda yenda gukurikira uvuba hanga tugiye kora ama gushaka abantu bavuye mu ntara auditions. Okay. Yes, we are gukomeza bizarangira kwa gatatu irubuga. Yes, your deadline. Okay. Ariko cyishugo ntugiye tubijye mu buhoro. Byo birasaba iki kugira ngo uri kubibona uyu munsi wari wacike ngo ravuga ati nayo cyo. Okay. Ati murungana n'abacyo barungana. Kwiyandikisha ntago ari ibintu birenze ni namazina, email. Ahantu ushaka kuzagararira na telefone abisubmitinga hehe ku rubuga babiri iyo maze dufite website yitwa www.misterrwanda.rw hariho details. Yeah, details. Hariho nibyo twa twagendeye kugira ngo bari abantu ariko ibyo byo bizakorwa n'akanama nyemuramaka gusa twe twashyizeho ibigenerwa kugira ngo iyo umuntu abonye byujuje abona ko yemereye kwiyandikisha. Yes. Ubashyiraho hari umushinga washyiraho uwo ngo. Oya umushinga we azahuvuga muri cyage. Yes. Nyuma yo kwa gatatu giye gukurikira no kureba intara biyandikishije mu twa yandutoranyamo abazakomeza. Muzabasanga yo bazakora mu buryo buri vacho biza ndabita kugeza umutwe turi guteganya vacho. Okay. Ni nayo mvuna amatariki asa nkaya yegeye nyuma gato ariko ibyo twateganyaga umore w'abantu twateganyaga wari yongere ubaye munini. Yes. Byabaye na ngombwa ko tuza gusurikaho n'amatariki ya deadline ubwo twakomezaga umubare tubona umubare ugenda wiyongera byanadutunguye cyane ntabwo twumvaga ko umubare wajya kuri 100 ni nayo mvuna tubitangaza openly. Yeah, arabanye bambwira bati nshuro ya mbere nariyandikishije ngagira ngarambeshye kandi kuko wasanga biba ari ngo muri uwo mubare bagaje aho gwa cyadutangaje n'ukuntu bikimara kujya hanze kwaye kwa tubona abantu 99 mu minsi ibiri bese bagera mu minsi ibiri actually tukimara gufungura urubuga so bigaragara ko bira bintu twasabye like brain culture and brave. So arabesho jujuje so ahubwo rero ndarikiye n'abanyarwanda like bakomeza kurikirana iki gikorwa kuko bizaba ari ibintu bikomeye cyane urumva gutanya muri abo bantu 700 n'abangaye biyandikishije ni ibintu bikomeye ubwo nuvuga ngo nyuma hazacu wambaye ko nyuma yo kwa gatatu rero barakurikira iki ubwo nuvuga ngo registration zirarangiye nyuma yo kwa gatatu murahita mutangira kumenya ya tuhita dutangira ama auditions mu ntara ya zo mu ntara hanyuma hari icyo muri ibyo byose mugenderaho rero umuco ko ari ikintu gikomeye umusore ufite umuco azajajingwa hari ibintu akanama nyemuramaka kagiye gategura atwifashije n'inteko y'umuco n'ururimi na minisitiri abishinzwe harimo iyi minisitiri nshyashya ya minimu umwe so hari ibyo bashingiraho kugira ngo turebe tujajinge umuco kuko natwe uko mutubonanga turi bacyari batoye so umuco mfite ntago uri kuri level wende ingana nk'iya Tito Rutaremara so iyo bibaye gutyo njye bisaba ko njya gukonsultinga Tito Rutaremara yes of course hari ibintu rero twagiye dusaba izo nzego zibishinzwe kugira ngo badusetingire ibyo bintu bizagenderwaho dutoranya abo bantu urumva ni zimwe muri criteria zizadufasha kubona uyu musore w'umunyarwanda kuko ibintu arabikwiriye so ni ibintu bisobanutse cyane cyo ndikumva cyo bishoboka ko mwagiye no mu buryo bwo gukorana n'izindi nzego yes of course urumva ntabwo ushobora gutegura ikintu nk'iki ngiki kirebe igihugu n'ubuzima bwa Rwanda udafite ziranzego zigushyigikira babyakiriye bate ikintu cya mbere gihari ni uko ibi bintu tugiye gukora ntabwo ari ishya ntabwo ari n'ikintu gishyashya ni ibintu byahozeho umuco w'abanyarwanda nuko nahoze natangiye mbivuga so ahubwo haburaga navuga imbarutso cyangwa kuyipushinga yego habaga itorero ariko reka dufate n'abariya bantu natwe dutange uruhare rwacu nk'abanyarwanda batoya dufashe igihugu kukirerera uvuze ikintu kiza uravuze ngo ibintu mugiye gukora ntabwo ari ibara mugiye gukora bishoboke ko wenda hari baba barigeze babagaragaza ko ibintu mugiye gukora ari ibara ari byacitse mugiye gukora bidasanzwe kuko n'ubundi natwe hano tunabivuga n'abavugaga bati ntuzundi umuhungu uhagarara abandi bahungu ati umuhungu aba mwiza ibyo byose twahuye nabyo hano binatuma tuvuga tuti reka dushake abari gutegura iki gikorwa tuganire nabo birashoboka wenda ko hari abatarahundura n'iyo myumvire kuri icyo kintu sinzi mwebwe byabagezeho cyangwa juste n'ubundi biracyari aho ngaho byatugezeho cyane binatubira na challenge ese ni mugiye gupromotinga ibijyanye n'ubutinganyi ese ni mugiye kuzana ubusumbane n'iki niyo mpamvu
mu muco w'abanyarwanda habagaho imidari mu rwego mu nzego zitandukanye bitewe n'uburyo umuntu yitwaye ari nawo muco turi gushingiraho so urumva ntabwo ari ibintu bishasha bigiye gutangira muri ba basore rero bagaragaye neza bifuza no gusaviga igihugu haboma kugaragaramo abeza muri bo yego so urumva nabwo ari ikintu gishasha cyo gutangira kubera iki kubera icyo kintu cyahise kiza mu bintu by'imbere byo guhanga mu gihe gupromoting iby'ubutinganyi ikintu cyaje mbere nuko bineferaga ku mashamwo y'ubwiza yego wenda ya Miss Rwanda niki ari naryo ryatandukana na hereyo karimabwira ntabwo tujye kujajinga ubwiza ntabwo tujye kujajinga icyo twita sexual orientations z'abantu tujye gutoranya abanyarwanda abeza bazasavinga igihugu mu buryo bwose butandukanye kandi nanone dushingiye ku muco so ndiho tandukana ruriri ari mikoronere muzagirana na Miss Rwanda yumvikana ko hari Mister na Miss imikoranire yo irateganyijwe irateganyijwe ko na abantu babiri bahuriye ku nshingano imwe yo gusavinga igihugu so n'abantu rero babiri bazakorana bazakorana hari ibiganiro tuzagenda mu misiri imbere gusa ubu ntabwo twavuga ngo tubishyize hanze urabona nibwo bigiye gutangira ku nshuro ya mbere so reka tubanze dukore n'ibindi twatangiye ariko gukorana na Miss Rwanda byo bizabaho hari abantu hano hanze batumva neza ubundi tuzi ko Miss mu Kinyarwanda bavuga Nyampinga Mister muza abantu bavuze bati hagiye gutorwa rudasumbwa ariko twemera yuko rudasumbwa mu Rwanda hari rudasumbwa ibyo ntibyamwabyakiriye gute cyangwa mubivuganye oya ntabwo tugiye gutora rudasumbwa twese turamuzi mu iki gihugu cyacu his excellence Paul Kagame yes aniwe kandi abo tugiye gutora ni mu basore so niyo mpamvu twemere gukoresha ijambo Mister no kubyo umuco kugira ngo tubikubwire nyine bivugwa binacyane ari ukubwira ni gute umuntu azaba rudasumbwa ariko n'umuntu akiri umusore atari na achievinga goals kandi akina hari agikora wenda uyu munsi ashobora gukora ibyiza ejo agahinduka niyo mpamvu twahisemo ijambo ryoroshye rya Mister Rwanda ni naryo twemere gukoresha ubundi si ubwo nta n'uburyo mwakegera ibigo bavuze ibyo bishinzwe umuco n'iki akaba izina ry'uwo muntu wa kera ubundi yabaga yitwa nde murakoze icyo nacyo ni igitekerezo nabwo twanabitekerejeho neza niyo mpamvu turi gukorana n'abantu bandi nababwiye b'umuco bari kugenda badufasha bazana bari no mu kanama nkemurampaka so bishobora kuzagera gusa iri zina rya Miss Rwanda niyo mpamvu twifuje kubikoresha nuko ari ryo rijya kuvikana ku banyarwanda bose yes ariko rikaba ryumvikana kugira ngo ese Mister Rwanda bisobanuye ibintu byinshi kuko bisanzwe biba no ku rwego rwa Afurika reka natwe turikoreshe kugira ngo tworohereze abanyarwanda kumva iki gikorwa tuvuga ku kantu Mister Rwanda nawe natorwa hari imikoranire n'andi marushanwa mpuzamahanga kugira ngo azitabire mu marushanwa ahagarariye n'igihugu yes of course hari ibiganiro mu minsi ishize twajyanye n'abategura Mister Africa yego twajyanye ibiganiro nabo hari imikoraniriza izakurikiraho nyuma y'ibingibi hanyuma jize biteye bite rero mu bundi Mister Rwanda azamenyekana ryari mwari mwasetinga amatariki ku buryo tushobora kuvuga tuti mu ijoro ry'iyi tariki tuzaratumumenya uwo musore oya kuri muri aka kanya ntabwo ntuziragerwa kuko nyuma twavuga ko mu gufunga urubuga wa gatatu nibwo twahita dutangira gupresiza umunsi byose byarangira gusa ikiriho ni uko icyunamo kizagera abantu mbere y'icyunamo kizakugera Mister azwi abantu bakimenye ko turi bwakire abantu baturutse muri organization ya Mister Rwanda bavuze bati ariko ubundi ko batubwira kwiyandikisha abasore 70 akaba ari nta muntu ushobora kumenya ngo abantu biyandikishije ni bande ubundi biri mu mabanga mugomba kubinga cyangwa kutabona abo basore biyandikishije kutamenya ngo abo bantu 70 biyandikishije ni bande urumva aho ngahagaruka kuri cya kintu twita privacy y'abantu so ari uwiyandikisha avuga ati njyewe hari ibyo ndi kwiyandikisha ariko hari imishinga yanjye mfite nzagaragaza hariya wenda ashobora kuvuga ngo ndashaka gutungurana ariko nanone ya privacy y'umuntu ese niyiyandikisha wenda akazabona abamuca intege cyangwa bimeze gutya na gutya twahisemo gukipinga iyo privacy y'abantu kugira ngo hazagaragare abagomba kugaragara audition zizakorwa mu buryo buri vaco gutora bizakorwa mu buryo buri vaco nabyo cyangwa nibyo turi guteganya turateganya ko bishobora kuba vaco ya bishobora guhinduka ariko nanone bitewe na nuko covid iri kugenda yitwara twanajya no kubareba mu ntara ni possibilities ebyiri zishoboka so niyo mpamvu twashyizeho
our website dushyira n'urubuga rwacu rwa Instagram rwitwa Mr Rwanda kugira ngo abanyarwanda bakomeza gukurikirana amakuru ari nayo mpamvu mwana dutumye anga tunashimiye n'itangazo makuru byo gufasha abanyarwanda kumenya uko ibikorwa biri kugenda bikurikirana so nago ari ibintu tuzagira ubwiru uko bigena abanyarwanda dufite niyo mpamvu twashizemo imbuga nkonyambaga abantu bashakusangamo mu basore 700 hazatorwaho umusore umwe wenyine cyangwa n'ibyegera bye reka twigire mu bazajya muri bootcamp azajyamo banga ngo nazavamo umwe hazajyamo 20 exactly muri 700 ni bagomba kuvamo 20 20 hakavamo bande akavamo batatu bingenzi ari we Mister nibyegera bye nibyegera hari abyitwa ngo bitara bibisoro nibyegera cyane kabisa kubihembo rero nukomeje gukurikira Sunday night arimo aragenda abona amashusho aho ngaho agenda agaragaza ko igikorwa kizakigenda n'ibindi hari amabaterankunga banyu byose kugenda bibona akabonamo n'imodoka hari ibihembo bimeze gute ni imodoka gusa sirika gahita yitwara neza cyane ibihembo harimo ibihembo bitandukanye ariho Jeza yabuze kuza kumfasha hari ibyo tubivugira nga hari n'ibyo abanyarwanda bagomba gusanga kuri website zacu uva nabo tukabivugira nga byose mu rwego rwo kubatera amatsiko kugira ngo n'umuntu amenye n'ibintu ibindi bihari hari ibiri no kuri website zacu ariko hari ibyo twifuje kubagaragariza nga n'ibyamaze kumenyekana of course harimo imodoka y'ubwoko bwa Saka ndetse n'inzu azamo mu gihe cy'umwaka sibyo byo birazwi amuhi modoka muhe ninzi yes ni Rwanda tuzayicyo tuto kushura ya mbere exactly byo mu gihe mu bigaruka like no kushura ya mbere so tunashimire nabatera nkunga ariko amugani kushura ya mbere mugatanga ahantu ho kuba ni modoka iki tanga kizere cyuko izindi nshuro uzatsinda zaje yes yes uruva ni kintu kinyanje kura umuco wacu ibintu byose bigenda bikura kandi ni nayo ntego yacu dufite so ku bufatanye bwacu n'abanyarwanda bose muri rusange bizagenda bikura reka wenda yatugambira bimwe mu bihembo ibindi abanyarwanda bazagenda gusa ni byinshi ari n'akandi kantu nakongeramo uko umunsi ugiye ugenda niko hiyongera ibihembo bitewe n'abaterankunga bashyashya bagenda baza ese kugera kuri ubu hari ibihere kugeza kuri ubu ngubu dufite ibihembo cyane cyane bya mango Okay. Mango irofaringa ibintu byinshi cyane ku muntu kuri Mister n'ibyegera byiwe azabona nuza internet unlimited yego ni idashira pe umwaka wose na smartphone nayo azaba yifite icyegera cya mbere kizaba nacyo gifite internet na mobile router yego umwaka wose kumwe n'icyegera cya kabiri bakaba bifite so undi muntu abantu bazatora cyane kuri internet batatu ariko n'umwe ari kuwacu no tuzaba aba Mister ariko no mu bazatora n'abantu babatoye audience nayo yagenda ibihembo kuri SMS ya kuri internet ni batatu bazahabwa internet ukwezi kose amezi atatu ko ari batatu gigabyte ijana zo gukoresha amezi atatu na wazimara nukuzayirazaho nta mpamvu yo kwikuraho kuri SMS azahabwa akeza smartphone kuna interneti y'umwaka wose please na gigabyte 10 tubibutse ko iyo telefone akeza inanone ikora na router ishobora gusharinga abantu 15 nayo izaba ifite na interineti uko ari batatu bazahabwa bimwe akeza mango nizaba ihemba cyane kugera kuri ubu hari n'abandi kuri ubu ngubu twari dufite mango dufite ari n'indi yitwa 14 bubble yemeye kuzakora service Mister n'ibisonga bye mu gihe cyose cy'umwaka ariko nanone muri ba basore 20 muri bootcamp nabo bemerewe gukorerwa service ya mu gihe cyose kijyanye na bootcamp hari n'inuza na berwa berwa nayo izambika abana hanyuma se kuri Mister Rwanda nta mushahara afite yes of course azagenerwa umushahara niyo mpamvu twavuze ngo hari ibintu byose tutabivugira nga turi butere amatsiko abanyarwanda bagenda ibyiyongera kuri iriya modoka na apartment agomba kuba mu gihe cy'umwaka agomba kuba rero n'umushahara apartment azayibamo yivemo azayibamo mu gihe cy'umwaka yes ubundi nyuma ayivemo imodoka ariko azayiguma ariko nanone tukiri aho nanone ngaruke kubaterankunga
abaterankunga navuga ko ari bo bantu batuma ibintu bishoboka so harimo tum transfers like n'umuterankunga mukuru watanze imodoka watanze n'inzu hakazamo na mango 4G ariyo bababwiye ibihembo byo hakazamo na atekal garage nayo irahari nayo igwiza bikora ibijyanye na services z'imodoka za Mister hakazamo na Rwamalek NGO rwose yes igamije uburenganzira cyangwa gushyigikira abagabo iyo nabo abantu bari bayizi none tuyigaruka cyane Rwamalek ni sawa cyane yes Rwamalek abantu nabo bari bayizi ari abagabo bagira ihohoterwa cyangwa ihungabana ariko nibyo bivuga yes Rwamalek uzabarizanye yes tugane Rwamalek akaza na 14 Barber yentwabwiye nayizatanga service zayo mu bijyanye no kugaragara neza kwa basore bacu hakaza na Elise Brand umwe mu basura no muri uyu mujyi wa Kigali ukora ibintu bijyanye na brand amarogo no mu buryo bwo kubrandinga bwose butandukanye n'umwe mu basore beza cyane dufite mu buryo hakaza na Berwa Today rimwe mu iduka ry'urubyiruko rw'umusore w'urubyiruko witangije iduka ucuza imyenda myiza cyane wambika abantu yes wambika abantu ya myenda iri kuri karita ya mbere iba ndavuga ngo yego baciye caguwa n'undi muri Mister Rwanda tuzabona imyambarire y'umuco tubone kaje tubone yes yes tuzavanga yes tuzavanga tubone umusore yambaye kabisa atambuka yes ndayitegereje cyane so ni bamwe mu baterankunga abandi nabo yes abo nibo baterankunga b'ingenzi dufite abandi muzajya mubona ku mabrand n'ahandi hatandukanye ariko abo bantu tubashimire nanone tunashimiye n'Isango Star uyu munsi yemeye kugeza abanyarwanda bumve ibintu uko bimeze ni twetrari cyane kabisa umukira ruwanda niyo mugabo ya jumuiya ko Sunday night kabisa sinzi niba hari message ebyiri zihari kugira ngo tujye tunagara ku musozo ko mu kanya nabwo abavandimwe baza kuba bari kuri radio kugira ngo n'uwacitswe cyangwa ugifungura Sunday night kuri televiziyo akaba yacikwe agomba guhita yihutira kwihajya aha ngaha hari umuntu ubaza ngo mwiriwe turashimira abo bantu igitekerezo cyiza bagize ese ko tutabona umubare wabo basore babivuze yuko bamaze kwiyandikisha 170 hanyuma undi yabajije ngo mwiriwe neza Isango Star aravuga ngo ese abantu twabonye biyandikishije abastar twabonye biyandikishije nibyo koko cyangwa nabyo biri muri privacy mugomba kugayira harimo super manager harimo ariko icyo kintu nasa no gisubunye natubwira ubundi kuri Mr Rwanda mu kwiyandikisha hari imyaka musaba yes ari nkaho yavuze ngo imyaka 2023 abantu bari umurirwa twabonye atiko yanditswe harimo ba super imyaka ni ingahe kuri ngahe kujya kuri ingahe imyaka yacu no guhera ku myaka 18 yes kuko niyo myaka twabonyemo range ishobora kuvamo kuko ba basore twifuza none se nta miziro runaka mubona yabuze umusore kwitabira Mr Rwanda exactly twanayivuze ni nayo bari kugendaho biyandikisha ni nayo mpamvu hatari kwiyandikisha abasore miliyoni zingahe ni kuko hari ibintu bigenderwaho so twarayivuze harimo kubuta katiwe n'inkiko kufite icyemezo kuri umunyarwanda ni byinshi bitandukanye yes ni indangamuntu so ibyo ni byo bakurikiza kugira ngo biyandikishe rero ibyo byo kuvangukana ko yari yandikishije ni iki niyo mpamvu twashyizeho kaka nama nyimuramaka yes hari umuntu uhejwe hari umushuti wanjye wambajije nawe ubwo abonye nanjye na sharing ko tuno biri personnel arambwira ati ariko ati ubwo nyine mbyibutse ko yarabaje cyane nabyibagiwe avuga ati ko muri Miss Rwanda tubona hari igihe kigera muri boot camp gapima bakobwa inda bakabapima n'ibindi nk'ibyo ati ntabwo ati muri Mr Rwanda bo ntabwo bateganya na gupima abantu bakoresheje ibiyobyabwenge bikaba byabimizira kuri bo nubwo barabiretse exact cyo cyo n'imbuzi cyo kwenda kizamo utaragitekereza ariko wenda bukamwaza na gitekereza oya icyo birumvikana biri no muri byanda no kuba atakushimira ibyo bwenge nacyo biri mu byo bizakuzaza ari gihe barabikoresha ariko yabiretse yabiretse oya ibyo birapimwa kuko ni ibintu bipimwa bikarebwa igihe bimaze cyangwa igihe uherukira so like u Rwanda itambere rwose bavuga ko bapima iyo umaze iminsi 90 ariko batayibona oya urubuga ngo yabiritse nibura uburi hejuru y'amezi atatu warabiritse ibyo bizakurikizwa byose ko uba ukoresha ibyo bwenge ni n'umuziro yego yes n'umuziro ni byiza cyane hanyuma hari ubutumwa rero mufite noneho twageza ku bari badukurikiye muri rusange kugira ngo nabo bazakomeze gukurikira irushanwa n'uburyo bazarikurikirana ni bari aho rizahita byose agiye mbonamo RB wenda na bimwe babikomoza yes leka jizera abanza yego se murakoze ubutumwa natanga nanjye kuri
kuri rushanwa nuko abafite courage cyangwa wiyumvamo ko yabikora nagira ubwoba umve ngo wenda ibisi byanje bese kubera iki mbese ntagiriye confuse so yakwiyandikisha muri iminsi ingahe isigaye kugira ngo tuzakomeze muri urwo rugendo ikamba rya biryawe nta n'umwe rigenewe rya biryiwe nawe kuvuga ngo ni iry'uyu ngo so buri muntu wese ari welcome kuruga yakwiyandikisha Voilà. Yes. Anje ikintu nabwira abanyarwanda nahera ku kibazo. Kandi cyabonye n'igisubizo. Ese ibyo bintu byakozwe byari bikwiye. Cyabonye igisubizo twaranabibonye muri feedback z'abanyarwanda benshi batandukanye. Ni nayo mpamvu twifashije za nzego za leta tubona ko tutakoze ishyano cyangwa twaciye nk'amabere ni ibintu bisanzwe. Yego. Ikindi nababwira yarakigarutseho nimba wumva ufite ubushake bwo gusavinga igihugu uyu nawo ni umwanya mwiza ukaba uri umusore uyu nawo ni umwanya mwiza wo kugaragaza uburyo wasavinga igihugu cyawe yes so ikindi nabwo abanyarwanda bose muri rusange ibintu tubibona muri positive side twirinde negative side so negative side navuga ko muri iki gikorwa nayihari kuko icyo tugamije ni neza igihugu n'abanyarwanda muri rusange urumva afite ubushobozi bwo kuba yagira icyo afasha amarembo arafunguye Okay, mwiyandikishe rero kabisa mugane muri Mr. Rwanda bizaba ari byiza cyane nitubona koko umusore w'ubujiji byose batubwiye bizaba ari nabyiza n'undi no kumusaruro azaba aje guha abanyarwanda cyane kandi nabyo tuniteze cyane dushimire cyane abategura cyangwa se no muri gahunda ya Mr. Rwanda mu by'ukuri mwakoze cyane ari innocent ari Joseph mwakoze cyane ndetse n'ikindi gihe mujye muduha amakuru mutubwire muti gahunda zikomeje gutya nta kibazo kabisa umusanzu wacu twarawe bije gasanze na 1500 sanje